ijambo n'imana yatubwira ngo umugabo ni umutwe w'urugo ariko umugore ntago ari ibirenge by'urugo umuntu wese yakunda kwitabwaho reka nta muntu ubyanga kandi iyo iturutse ku mpande zombi iba nziza kuko itanganywa urukundo igatanga umunezero no mu rugo kubera ko kandi urabizi ko nanjye narabikoraga cyane. umuntu wese agaharanira umunezero wa mugenzi we kuko nk'uko Nimuze abavandimwe hano kuri dusangire urukundo dusangire ubumenyi dusangire urukundo dusangire ubumenyi ba bavandimwe badusangire nita nangaha ndabasaba kuri subscribe no kanda kukazogera nanjye narabikoze kuri subscribe kanda no kukazogera murakoze muraho abavandimwe badusangire ni kostanga kuri dusangire nimba utarakora subscribe ikore ikore kabisa ukurikira ibiganiro byacu byiza uduhe n'ibitekerezo murabona iyi ntebe hangaha hari umuntu uri buze kwicaraho atuganirize kandi araduha ibiganiro murabizi ko kuri dusangire dutanga ibiganiro cyane cyane bigendana n'urukundo urukundo urwo Yesu yasobanuye nibyo dukunda kuganira hanyuma rero tukashyiramo n'ibintu bigendana n'ubuzima muri rusange kuko ari njyewe ari umudamu wanjye twese twize mu bintu bya sante ubwo rero tuzajya tubasangiza ibyo tuzi bikeya mu byo tuzi namwe mukaduha ubuhamya bwanyu kuko ni ukunganirana niyo mpamvu iyi shene yacu twahise dusangira reka tumuhe karibu tiza dusangire ni Costa ahangaha na Gloria turashimira umwana Dani kuri indirimbo ya dusangire Dani ni umwana dukunda cyane uba mu Rwanda uzi gucuranga gitare cyane turanasaba ko mwamushyigikira kuri chano ye yitwa Dani Cyizere niyo cyano ye murebe ukuntu acuranga gitare neza rero imbere ya byose reka nongere mbabwire ko dufite mudamu wanjye yanga nkunda nongere muvuge yitwa Gloria aradufasha uyu munsi gusubiza ku bibazo bimwe na bimwe mwagiye mutubaza ku kiganiro twakoranye nawe cyane cyane umumama uri muri Denmark witwa Celine Mukarukundo Celine muraho wavuze yuko ko tuwaganira ku kibazo kiye cya care ngo umugore wanjye ntama care umugore wanjye na mucyo ariko watangira ku ruhande rwanjye ngatangira urugero rwanjye nta kibazo okay yewe icyo kibazo cyo umugore wanjye na make ya ni ikibazo kigeze kumunga cyane ngewe cyarankoresheje nabi cyane arabizi arigiye numvaga yuko ko ni njyewe njyenyine urimo gutanga imbaraga y'urukundo numva ari njyewe urimo kumwereka urukundo bikambabaza cyane bikambangamira nkabimubwirana n'umujinya nkabimubwirana n'akababaro gakomeye cyane ku buryo byari ikibazo gikomeye cyane ari igihe kimwe nibuka naragendaga nkamukankamira nkamubwira yuko ko na rukundo afite mu mutima we na kandi izina rye n'ubundi yabonye iturutse ku mubyeyi ari mu rukundo ariko nkabyirengagiza byose kubera iki nuko satana akora icyo ngicyo ni ikibazo twebwe abagabo tugira iby'umwihariko muti byavuyeho gute naje gusobanukirwa buriya iyo utanze urukundo rwinshi ukarutanga neza ubona ibirenze urwo rukundo rwawe njyewe uburyo nabitekerezaga ku ruhande rwanjye byari uburyo navuga uburyo gito nkaza nkavuga ngo umugore wanjye nagwa mpobera iyo nje kandi nanjye sinjya muhobera nkaba umugore wanjye iyo aje nago ama nagwa nsoma kandi nanjye sinjya mbikora mwumva yuko ko ari we ugomba gukora byose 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 mwumva ari inshingano y'umugore kandi urabizi ko nanjye narabikoraga cyane ibyo bintu murakoze ibyo ni ibintu tuzi cyane cyane mu muco w'iwacu muri Afurika no mu Rwanda by'umwihariko twumva yuko umuntu umwe agomba kwita ku wundi umwe ashinzwe kwita ku wundi undi we ntago bimureba
umuntu wese yakunda kwitabwaho reka nta muntu ubyanga kandi iyo iturutse ku mpande zombi iba nziza kuko itanganywa urukundo igatanga umunezero no mu rugo kubera ko niba mwembi mwagiye gukora ibyo ari byose abari wacu wowe nabo bafite abantu baba basize inyuma babafasha ariko abari inanga mu bihugu by'ina ntabo muba mufite ni mwebwe muba mubuza mugakora nibyo mu rugo niba mwita ku bana niba mujya mu gikoni umwe rero akumva yuko we yarangije akazi ke ibisigaye ni ibya mugenzi we nibyo umudamu ariko niba mu by'ukuri kuko turi mu biri umwe icyo gihe ishyira mu mwanya wa mugenzi we akavuga ngo none se tuvuye ku kazi twembi turananiwe kuki se nakumva ko ibisigaye ari iby'umwe kandi nawe ananiwe nk'uko nanjye naniwe ni ibintu byo kuganiraho ni ibintu byo gufungurana imitima kuko akenshi ikintu cya mbere cyica ingo zacu ni ukutaganira ni ukudafungurana imitima mubwize ukuntu ubwire njyewe rero mbona byagenda gutya na gutya wowe urabyumva gute ese ni iki nkora kitagushimisha ese ni iki nakora kugira ngo unezerwe kugira ngo urugo rwacu rugire amahoro ibyo biganiro ni ibyo biganiro byubaka bikenewe kandi bitaba rimwe mu mwaka ahubwo bibaho kenshi gashoboka abantu bakongera bakasubira mu masezerano bakareba ibishimisha abagenzi babo murakoze ibyo ni ibyo kandi njye utumye nibuka ibintu byinshi cyane kuko ndashatse umwana ukiva muri mu bibazo byinshi by'intambara muri genocide yakorewe abatutsi hararokoka turashakanye turakundanye turumvikana nababwiye yuko nzabaha ubuhamya uburyo twashakanye kuko ni uburyo bugoranye cyane kuko duteganya kubana mpitanye n'ikizo muri gereza ariko Imana buriya ari ikintu yarimo gutekereza ariko nashamba babwire yuko ko tumaze gushakana hanyuma rero buri weekend tubaye Nyamata buri weekend nkumva yuko nagiye iwacu buri weekend nkaji wacu kandi twarashakanye mfite umugore hariya nkaji wacu kubera iki agatima ko gushaka utarumva neza yuko buriya ubumwe yavuze bo kuba mwabaye umuntu umwe hanyuma rero ikindi kintu umuntu ari muri processes ye yo gukira mu mutima ibikomere bya genocide wowe ukumva yuko ko yabanza kwanza akakwitaho kuri wowe ibyo bintu byaramvangaga cyane kandi Imana ishimwe ko naje kumenya ukuri nafashe gahunda yuko akenshi iyo turi ku gitanda mu gihe turimo gusenga ndamubaza n'iki kintu nakora kugira ngo unezerwe icyo kintu cyaramfashije cyane abagabo muri aha ngaha ndabibasabye mujye mwicara n'abagore banyu mubabaze icyo kibazo mubabaze uti umugore wanjye nkunda n'iki kintu nshobora gukora cyakunezeza ni somo riba wavuga mu ba Efeso ngira ngo bavuga ukuntu umugabo ari umutware mu rugo umutware wo mu rugo rero niyo kintu nshaka kongeraho ubutware bwacu so gufata televiziyo ugayishyira mu cyumba hanyuma rero umugore wawe akaba ari hariya ubutware bwawe so kuvuga yuko ko ugomba kwempoza ibintu wowe ushaka nubwo byabangamira ubundi ariko wowe bikumva ko bikunejeje ari uko byagenda none ukeya bagabo mbabwire rero njye ukuntu biriya bintu nabashe kubikemura kandi byagenze neza kugenda neza rero wenda sinavuga ijana ku ijana kuko turacyari muri iyi si buri munsi no gukora no kugereka ibuye ku rindi ariko ari ibintu byinshi nagiye ncamo mbere na mbere iyo ushatse gutanga care nziza ubanza kwanza ugatekereza ni ikihe kintu nkora gishobora kuba kibangamira mugenzi wanjye umwanya wo kujya kuryama biba biteye isoni cyane ijoro ubundi ijoro ni umwanya mwiza wo guhura n'umuryango wawe mukaganira ari abana ari na n'umudamu iby'umwihariko ugatanga care ya televiziyo kurusha care y'umudamu wawe hanyuma rero kumva yuko ukeneye kwagura care ugatanga care y'imipira nanjye nkunda umupira ariko ntushobora gutanga buriya munsi y'Imana priorite yawe ya mbere ni umugore wawe uwo mwashakanye niyo priorite yawe ya mbere ntushobora kumurutisha televiziyo ntushobora kumurutisha imipira ntushobora kumurutisha kabari ijoro ni ijoro wagize amahirwe ntabwo ufite akazi ni ijoro
wageza kazi kumanywa numwanya wo kuganira n'umugore wawe baruzi neza yuko buriya kugira ngo stress za kazi wagize kumanywa zose zirangira umuti wa mbere mwiza ni kuganira n'umugore wawe ni ibintu bibaho kandi mu byukuri dukwiye kumenya yuko satani nkuko twabivuze mu kiganiro cyabanjije angaha abashaka gusenya urugo niyo ntumbero ye ya mbere iyo abujije abantu ubumwe akabibagizwa yuko mwagize umwe mugatangira kubaho nk'abantu babiri kandi batandukanye nicyo nicyo abashaka kuko amahoro abura mu rugo n'abari mu rugo bose bakabura amahoro n'abana bakabura uburere bakabura inyabupfura bakabura urukundo ibintu byose bikazamba nubwo bifata nk'aho ibintu byoroheje ariko nuko satani ameze n'umunyamayeri abitangiza avuga ngo biroroshye bikagenda bikura ariko bisenya umutima wa mugenzi wawe bikaza kuzana ibibazo bikomeye mu rugo mwibuke ko twe ababyeyi turindurerwamo kandi ibintu byose dukora buriya tuba dufite abantu barimo kutureberaho uruhande rwacu mu nzu yacu harabo abana bacu hari ubushakashatsi bwinshi bugaragaza yuko ko abana bakuriye mu miryango irimo urwangano nabo nuko bigenda mu gihe cyabo cyo cingo zabo abana babyeyi babo bakoze divorce baratandukanye abana nabo bumva yuko ko solution yindi mu buzima bwabo nibigeraho papa na mama nabo barabikoze natwe niyo nzira tuzashaka ariko ikintu gikuru gihari buriya tujye twibuka mu bintu byose dukora yuko ko turi indorerwamo abo bana bacu barebera uratinda hanze umwana wazabikora kuko ahita abona yuko ko ari nubwo buzima buba buhari ariko niyabona yuko ko buri munsi nimugoroba musangira ku meza mwese kereka habayeho yindi nzitizi idasanzwe atari inzitizi yo kuvuga yuko watinda n'inshuti kuko nta nshuti yawe tuzabaye ikiganiro tutinya kuvuga kwita umuntu inshuti twebwe kuko inshuti yawe ya mbere ushobora no gupruva imbere y'imana n'umudamu wawe cyangwa umugabo wawe niwe inshuti ariko biterwa nanone uburyo mwashakanye kuko gushakana uriya biba bifite agaciro cyane uburyo mwashakanye nyima nta binyoma birimo cyangwa kuriya tuvuga ko fondasiyo yanyu iba idashingiye ku marangamutima ubwo rero ikintu nifuzaga ko navuga ku ruhande rwanjye hari ibintu bikeya cyane abagabo mushobora kwimenyereza ariko n'inama tuwagirira abagore inama cyane cyane njyewe njya numva nk'uko mujye ubikora kuba open ukabwira umugabo wawe ukuri ukamwegera ukamubwira ngo iki kintu ntabwo kigenda neza urumva byaba bigoranye se umugore kwegera umugabo we akamubwira ngo urabizi urareba televiziyo cyane ndabizi ko unezerewe ariko televiziyo nanjye urabyumva gute nibyo rwose ndabizi ko turavuga ngo ntabwo bigoranye ariko hari aho byagorana bitewe n'umuntu mwashakanye muba muziranye ubuze uburyo ari bugusubize n'uburyo ari bubifate ushobora rero kubitinya ukavuga ngo ntaza n'umwuka mubi mu rugo muri uyu mugoroba nzashaka umwanya mwiza mbimubwire ntaza n'umwuka mubi ugasanga arivumbuye agiye kuryamana umujinya ariko mu by'ukuri bisaba no gusenga imana ikaguha imbaraga ikaguha n'ubwenge bw'uburyo ubivuga ntabwo ari byiza yuko ubona ibintu bitagenda ukabigumisha mu mutima kuko nanjye icyo gihe hari igihe nageze mbaho gutyo ariko birasenya cyane cyane urageraho ukaba bya bindi bita umubiri ubuzima bukahaba nk'umubirizi ukumva nta kintu kigushimisha uko ugenda ushyira ibintu bitagushimisha mu mutima ukabirekeramo kubera kutinya uburyo ari bubyakire cyangwa se uburyo umuryango uri bubyakire ibintu nk'ibyo ariko biramunga imbere mu mubiri bikamunga umutima bikamunga ibitekerezo ni bibi cyane shaka uburyo umwegere umubwire ibitakushimisha ufata umwanya mwinshi kuri televiziyo ufata umwanya mwinshi kuri telefone ugeze mu rugo kandi ari wo mwanya tuba tubonye ufata umwanya mwinshi mu kabari niba ajya mu kabari hari ibintu birangaza byinshi satani yagakoresha tekinoloji ni nziza ariko irimo n'ibindi bintu byinshi
niyo mpamvu dukwiye kugira ubwenge bwa muri ubwenge buturuka mu ijuru byo bita wisdom tukamenya uburyo ibyo bintu tubikoresha aho kugira ngo byo bidukoreshe ariko wa mwanya wo mu rugo ukaboneka wa mwanya w'umuryango ukaboneka wa mwanya w'umugabo n'umugore ukaboneka ntago urwo rushobora kubakwa nta kiganiro gihari ntago bishoboka nibyo ari ijambo bavuga mu Kinyarwanda narabyakiriye abagore benshi abagore tujya tuvugana ijambo narabyakiriye kubyakira njyewe irya jambo nda ntago ndikunda kwakira no gushinyereza kuko ni nukuvuga ko yuko wafashe ikintu ukakigira ubuzima bwawe nubwo ari kibi ibyo ngibyo bari gushinyereza abagore mugomba kujya mutinyuka mukatwegera katubwira ngo absence ya wangaha iratubangamira turifuza kukubona turifuza kuba turi kumwe nawe turifuza twese kuba tukubona igihe cyose umugore umugabo bakagombye kuba umwe ari priorite y'uwundi kandi ukabikorana neza uzabibonamo uburyo we burushe ibindi byose nk'uko twavuze tuzaba buhamya kuko buriya bavandimwe na kintu kiruha ku isi kikirura ku isi nabi nk'uko yavuze umubirizi nk'urugo rubi rutarimo kwizera na rutarimo rukundo ariko nta n'ikiryoha ku isi kiryoha ku isi kirenze urugo ruri mu rukundo ndumva kubera iminota yacu dufite mikeya nashakaga turangize kuri Mariko 19 iravuga isomo rikomeye ni naryo ndumva turi buze kurangirizaho wabonye yes ngo nuko icyo Imana yateranije hamwe umuntu ntakagitandukanye ni ukuvuga ko tutagomba nari ikintu kimwe kugomba kudutandukanya ari televiziyo ari abo twita inshuti tumara nabo umwanya hariya tukibagira urwo rugo hariya akazi imiryango na n'umwe ugomba kudutandukanya twige kuganira biragoye ni intambwe ikomeye kubera ko usanga hari ngo usanga umupapa w'urugo ari hariya hejuru umudamu ari hariya hasi ijambo n'Imana yatubwira ngo umugabo ni umutwe w'urugo ariko umugore ntago ari ibirenge by'urugo ibyo nabyo tujye tubyibuka umugore ni umufasha Imana yaguhaye hari impamvu Imana itamukuye ku igufa ryo ku mutwe cyangwa umukuru ryo ku kaguru ikamukura mu rubavu ibyo ngibyo ni harimo ubuhamya cyangwa se harimo inyigisho ikomeye cyane Imana buriya ni Imana ireba kure yamukuye mu rubavu kubera impamvu si ukubera ko hariho horoshye kuko Imana byose birashoboka yashobora kumukura ku mutwe cyangwa ikamukura ku ijosi cyangwa ikamukura ku kirenge ariko ntabwo yabikoze yamukuye mu rubavu rero ni mugenzi wawe mufatanya urugendo ntabwo ari umucakara ntabwo ari umuntu uri munsi y'ibirenge byawe ngaruke ku kintu yavuze cya televiziyo mu cyumba hari abantu bagira televiziyo mu cyumba ugasanga umupapa aracana televiziyo igihe cyose ashakiye atitaye ngo umudamu aracyasinziriye cyangwa se azimye umudamu akeneye gusinzira agacana televiziyo kugeza igihe yumva bishakiye akayizimya yakanguka akayicana mu by'ukuri ibyo bintu biba birenze n'ubuja njye ndumva ko ari n'ubugome harimo ubugome harimo agasuzuguro karenze urugero ni ukuvuga ngo twibuke yuko abo twashakanye hari umuyobozi nk'uko ahantu hose aba umuyobozi ariko hakaba n'umwungirije umudamu niba uri umuyobozi w'urugo umudamu wawe arakungirije n'inama n'ibyemezo dufata mu rugo buriya abayobozi bafata ibyemezo bafatanyije n'ababungirije iyo batabafatanyije n'ababungirije rero biba ari bya bindi bita dictature kandi dictature nta kintu nta nigeze abantu uretse gusenya so muganire bavandimwe inshuti dukunda muganire murebe muzatangara cyane muzumva ibintu byinshi mutigeze mwumva kubera ko mutigeze mufata umwanya wo kuganira ibanga ni ukuganira mufata umwanya muganire muzamenya byinshi muzunguka byinshi kandi ingo zanyu zizarushaho kugira amahoro no gutera imbere murakoze cyane mwibuke bavandimwe urukundo rugomba kuzamuka ntabwo rugomba kumanuka no gukomeza ruzamuka kandi kugira ngo urukundo ruzamuke ni inshingano ya buri muntu wese ariko mbona yuko ko ari inshingano cyane cyane y'umugabo kuko ari we umutwe w'urugo agomba kugutekereza buri munsi avuga ngo ese urukundo rwacu rugeze he ruracumbagira reka turuhagurutse rukomeze ruzamuke
byose birashoboka bitewe n'akamenyero buriya bajya bavuga ngo ngira ngo ni muri Yohana niho bavuze yuko ko tugomba gushyira ibintu byose dusenga Imana cyangwa dusaba Imana tubishyire mu bikorwa gushyira mu bikorwa ni ukumva mbere na mbere ko umugore wawe ari inshuti yawe nk'uko yavuze yavuye mu rubavu rwawe fata umwanya uri kumwe nawe mugendane mushake umwanya nimugoroba mugendane n'amaguru aho kugira ngo ugende mu kabare cyangwa mu mateleviziyo ufata umwanya ugendane n'umudamu wawe urebe ukuntu urukundo ruri buzamuke mu rugo rwo kumumigisha iri buzamuke mu rugo nawe uraruhuka ugendane n'amaguru n'umugore wawe mukorane siporo n'umugore wawe mufashe mu gikoni muwe muri kumwe mu gikoni mutungure rimwe na rimwe nigeze gukora video abantu benshi bafashe nabi mutungure umukorere ka breakfast umukorere imfunguro ryo mu gitondo rimo ubwire n'umukozi wabwire ngo ngewe mwicyari umukozi wowe te kibyawe uyu munsi ngende atekera urugo rwanje nabe birashoboka ibyo bintu byose ni ibintu bishoboka kandi bireme icyizere no ku mugore no ku rugo ariko byose biterwa n'ukuntu mwashakanye nimba urugo rwanyu gishingiye ku binyoma cyangwa ku marangamutima mubanze kwanza mukemure ibyo bibazo musenga Imana musaba Imana mushakisha uburyo bwose ibyo bikemuka niwe ibindi byose rero bishobora gutangira kuza kuko ibyo bindi byose tuvuze na mashami ariko urugo nimba rushingiye ku kinyoma ibyo bintu bizagorana kuva mu mateleviziyo no kuva mu mipira no guha agaciro umugore wawe cyangwa umuva nk'inshuti yawe bizagorana cyane murakoze cyane rero turamushimira ari ikindi kiganiro tuzakorana ubutaha tuzavuga ku rukundo muri rusange reka tube tuyekeye ariya tubabwire kuko urukundo ni ikintu kitugora cyane murakoze naho ubutaha ari ama video muza gukurikirana hano hasi yiyo yishize harimo n'ikira kiganiro kimwe twakoranye mukane no kuri aka buto kari ahangaha mukore subscribe murakoze cyane murakoze